Reka twinjire rero mu ngingo yacu uyu munsi aho twinjiye mu kiganiro tujye kwibanda ku ngingo y'ubuzima tujye kuganira ku ndwara iri kugenda igaragara mu Rwanda yo kutabura kw'amaraso. Ese indwara ihagaze ite hano mu Rwanda? Ese abaturage barayizi? Hari amakuru avuga ko hari abenshi batayizi, rimwe na rimwe bajyaga kwivuza mu Kinyarwanda kandi bidakwiye. Ni indwara ihenze kuyivura, ni indwara kugeza ubu mu Rwanda ibikoresho byo kwisuzuma bikiri bikeya. Iyi ndwara ese yabihagaze ite? Nibyo tugiye kuganiraho muri iki kiganiro, aho turi kumwe na Dr. Ntaganda Evariste ushinzwe indwara z'umutima n'amaraso muri RBC. Tubahaye ikaze. Murakoze cyane. Turi kumwe kandi na Sylvestre Murindabyuma uhagarariye association y'abarwayi b'iyi ndwara ya hemophilia. Tubahaye ikaze namwe. Murakoze. Turi kumwe kandi na Dr. Aimable Kanyamuhunga n'umuganga w'abana muri CHK, by'umwihariko abana barwaye iyi ndwara n'izindi ndwara zireba abana. Mwaramutse neza Dr. Mwaramutse. Tubahe ikaze namwe muri iki kiganiro. Mwakoze. Reka duhere kuri Dr. Ntaganda, iyi ndwara ishusho yayo ihagaze ite hano mu Rwanda kugeza ubu? Mwakoze cyane. Wenda kugira ngo tubanze twumve ishusho y'indwara, reka tubanze twumve indwara iyo ari yo. Indwara yo kutavura kw'amaraso ni indwara y'uruhererekane mu miryango ituruka no kuba umuntu avuka hari imisemburo, niba ariko nabyita babyita protein, ifasha kugira ngo amaraso nugira ikintu cy'igikomere aza. Wenda ntanze nk'urugero, wari wabona umuntu yakomeretseho gake ahita abyimbirwa, ni amaserire aza yirukanka kugira ngo arinde hahandi harekeraho kuva. Ubwo rero ayo maserire iyo umuntu atayafite nyine nta arava ntarekeraho kuva, bikagaragazwa nuko ava ntakame. Ni indwara rero iri mu baturage hirya no hino, kwifata abaturage b'ingeri zitandukanye, ntabwo itoranya ku ruhu cyangwa se indeshyo cyangwa iki, ni indwara iza mu bantu bose. Ariko kubera ko wenda byasaga nk'aho mu minsi yashize kwisuzuma byaga bidafatika cyangwa bidahari, tudafite n'abaganga b'inzobere, ntago yigeze isa nk'aho ari indwara yitabwaho. Ariko aho tutangiriye kugira abaganga za CHK, Rwanda Military Hospital, Faisal, nibwo dutangiye kugenda tubona ngo uko baje abarwayi baje kwisuzumisha baragenda babona iyo ndwara byarashobokaga ko umurwayi ashobora kuza kwivuza, umuganga wenda yashyika nko ku bitaro bya Nyagatare bya Kirehe, umuganga ntabashe no kumenya ibyo ari byo, akabona umuntu gusa afite nko ku bintu nk'amavi yabyimbye kubera kuvira mu ngingo ariko atamenye ibyo ari byo. Ubwo rero icyo nashaka kubona ishusho yayo ni uko nta bushakashatsi bwari bwakora, ari nabyo dushaka kugira ngo tuzakore mu minsi iri imbere. Ariko ikigaragara ukurikije aho aba bagabo batuganiye, tubona ko hari abarwayi bayirwaye twahise tutekereza ko bihari, bituma dutangira kuvugana n'abaganga rero muri ibyo bitaro, batwemerera ko izo ndwara zihari hirya no hino mu gihugu, aho ubu cyangombwa ari ukwihutisha kugira ngo habeho ubukangurambaga no kuzisuzuma byimbitse, hanyuma noneho tubona ishusho nyayo. Sylvestre, nk'abantu barwaye iyi ndwara mubonana nabo, nk'umuntu udukurikiye, impungenge kuba umuntu yarwara iyo ndwara cyangwa ingaruka ku muntu uyirwaye ni izihe? Murakoze. Impungenge za mbere twebwe tugira nk'ababyeyi babyaye abana babana n'iyo ndwara cyangwa se nk'ababyeyi bashobora no kubyara abo bana, ni ukuba umuntu adashobora kumenya ko azamubyara ngo anitegure ibyo ashobora gukora byose kugira ngo azabashe kumupimisha hakiri kare kandi azabashe no kumubonera imiti mu gihe gikwiriye. Akenshi iyo bamenyekanye haba hashize iminsi runaka hari ibyo umurwayi yatakaje, ndetse hakaba hari n'abagiye bagira ikibazo cyo kononekara mu ngingo mu buryo butandukanye. Navuga cyane cyane nko kuba umuntu abona abantu bafite amavi, inkokora mu bujana
cyangwa se kutudimbambari harabyimbye ugasanga wagira ngo wenda hari ibindi bintu byamubayeho nko kurogwa n'ibindi ibyo byose biterwa no kuba umuntu atarahise yipimisha hakiri kare ikindi nk'ujya gusiramuza umwana hari igihe ashobora kujya kubikora atazi ko wa mwana afite iyo ndwara ya hemophilia bikaba byamuviraho gupfa cyane cyane ko kubona ambulance zihita zibajyana ku bitaro bya CHK aho bashobora guhita bafashwa byihuse bikunze nabyo kugorana ifatite se ku buryo umuntu wenda yabona sinye runaka umwana yifite cyangwa se undi muntu ayifite akamenya ati nino ndwara ndagerageza gushaka ubuvuzi muri buno buryo nkuko docteur yabivuze ni indwara y'uruhererekane ni ukuvuga umurage ntabwo wamenya ko uyifite kuko nawe uba warayikomoye ku basekuru bawe ikaba yihisha ahantu ngira ngo docteur araza kubivuga noneho ikazagaragara cyane cyane ku bana b'abahungu igihe bamaze kuvuka batangiye guhangana n'ubuzima bwa hano hanze ariko ku munsi wa mbere umwana avuka uwaba yarigeze yumva ibimenyetso byayo hari byinshi abona cyane cyane nko kuva kurureri birubashe gufuma reka tujye gato imuhanga kwa Dr. Aimable yavura abana cyane cyane barwaye indwara Aimable iyo uvura indwara imbogamizi uhura nazo ni izihe nabahenda igira ntoya y'uburyo twabonye imiti no kuvuga ngo imiti ivura uburwayi bwo kudakama kw'amaraso ni mirwa no uburwayi buhenda kubuvura tukibimenya rero imbogamizi za mbere nuko nta miti yari iri mu gihugu tugerageza kwifashisha abagira neza hari abana n'uburwayi bwo kuva ku rwego rw'isi twagerageje rero gukomanga tubasabira imiti ibasha kuboneka mu gihugu mu gihe gikwiye ariko mu by'ukuri imbogamizi nuko imiti ihenda kandi ikaba atari imiti dusanzwe tubona mu buvuzi busanzwe buri mu gihugu bisaba yuko tuyisaba kugira ngo ize ibe yafasha abana cyangwa se abakuru babana no kumara none ntiyigiye gusiramura umwana cyangwa umwana baramusiramuye cyangwa umwana biba ngombwa kuri bumubage ubwirwa n'iki ko iyo ndwara yifite cyangwa urabaga wamona kubona umwana agomba kubagwa wabona ibikomere adakamye ukamenya ariho ayifite murakoze mu by'ukuri ubuvuzi mu Rwanda bwateye imbere nta muntu ushobora kuvuga ngo ari bujye kubaga umurwayi cyangwa aramukorera ibindi ubundi buvuzi busaba gusatura atazi niba umurwayi afite amaraso avura bisanzwe ubu rero nta hantu bikiba cyakora kera byabagaho ariko aho iterambere mu buvuzi rigeze mu Rwanda ntabwo bikibaho kuri icyo kibazo rero warubajije ubundi iyo umurwayi aje nk'uko bagenzi banjye babivuze ni uruhererekane mu byo rero umuganga asabwa kubaza umurwayi harimo no kumenya ese uyu murwayi wanjye ugeze imbere nta bibazo byo kuva yaba afite n'iyo yaba atari we ubifite abo mu muryango ibyo rero ni bimwe mu byo umuganga asigaye abaza umurwayi umugeze imbere kugira ngo twirinde yuko tubona impanuka nk'izo ikindi hari ubwo baza batinze kwivuza kwa muganga bafite ibimenyetso ibyo bimenyetso bafite rero harimo kuva bidasanzwe harimo kubyimba mu ngingo cyangwa mu bujana ibyo byose bituma umuganga atekereza impamvu zatumye abyimba harimo rero n'icyo kibazo turimo kuganiraho cy'abana cyangwa abakuru babana no kuva bidasanzwe ari cyo twita emorbidity mu ndimi z'amahanga
iyo iyo mumaze kubona ko iyi ndwara ihari ubuvuzi bwayo busaba iki kugira ngo ivurwe ikire bisaba iki ese hari ibikoresho bihagije hari abo mwayisanganye mwahaye ubufasha bukwiye ku buryo ishobora gukira murakoze mu byukuri ubu burwayi bwa hemofili no burwayi twakwita bwa karande harimo guhererekanya mu muryango nuko twabibabwiye umurwayi aba yaravukanye kubura kimwe mu bituma amaraso avura ubu rero ku rwego rw'isi ni ukuvuga ngo ni ukumufasha kutagira ingaruka zo kuva tumutera imiti mu bihugu byateye imbere kugira ngo birinde izo ngaruka ni uko bamutera imiti nibura buri cyumweru bivuze yuko ari ubuvuzi buhenze kuko umuti ubwayo wahenze twebwe rero ni ukuvuga ngo tuyiha abarwayi igihe yaba afite ibimenyetso byo kuva akaba yajya kwa muganga akiteza uwo muti hakiri kare kugira ngo atagira ingaruka zo kuva naho kuvuga ngo turamuvura burundu akire keretse umuteye icyo kintu atavukanye ni nk'uko wavuga ngo umuntu yavutse adafite ukuboko hari icyo wakora ukamuha insimburangingo izajya ikora ibyo ukuboko kwari gusanzwe gukora ubwo buvuzi rero mu rwanda ntabwo tubufite ahubwo tumufasha kubana n'ubwo burwayi bwe Dr. ndabona hari ikintu nshaka kongeraho ariko bigendane no kwisuzuma twumvikane uko kutagira iyo misemburo niba ariko nayita cyangwa ayo maporoteyine ashinzwe kugira ngo umuntu adakama nibyo mu cyongereza cyangwa mu gifaransa bita mutation cyangwa mutation ni ukuvuga ngo iyo umugore n'umugabo bashakanye mu guterana intanga umwe afite icyo atanga n'undi icyo atanga hari igihe rero umuntu aba afite ikibazo cyo kubura ako kantu gatuma amaraso avura noneho hari n'igihe umuntu aba agafite ariko katagaragara nk'urugero bahe mu buzima busanzwe umuntu ashobora kuba arimo muremure akabyara umwana mugufi kubera yari afite igini cyangwa se ako kantu karemangingo k'uburebure n'ak'ubugufi noneho rimwe yaha umugore agaha ak'uburebure kandi we yari mugufi ariko yari agafite k'uburebure ariko katigaragaza n'icyo gihe rero cyo kuvuka k'umwana hari igihe umwe muri bo aba yaratanze urusoro reka nkoreshe iryo jambo ribura ako kantu ikintu urundi rugero natanga kugira ngo ubyumve neza niba umuntu avutse wenda afite nka ibyo bita nyamweru nuko hari urusoro runaka rwabuzemo usanga umuntu uruhu rwa butumwa bwarabuze bwo kugira umuntu uruhu rwiza none rero naho ngaho ubutumwa bwo kugira ngo umuntu azave ariko amaraso avure buratakara ni nk'uko umuntu ushobora kubona kubyuvuka ukajya kubona umuntu ageze imyaka 18 adafite amabere ubwo ubutumwa bwo kugira amabere buba bwaratakaye ni nk'uko umuntu ushobora kugira gutyo ugasanga wenda umuntu n'umugore afite ubwanwa hari ubutumwa bwabuze bubuza ubwanwa kuza noneho umuntu umugore akagira ubwanwa ni utuntu nk'utwo ngutwo ndagerageranye noneho rero muri ibyo by'abana bava uko bigenda rero ubundi mu bihugu byateye imbere nyine barasuzuma ariko natwe nk'uko muganga yabibwiye hari kubitekereza niba mu muryango umuntu avuga ati ariko ushobora kukubaza uje kwa muganga iwanyu hari ibibazo nk'ibi byabayeyo umuntu kuva ntakame ubwo ni umurwayi wundi ndimo kubaza nkahita nkeka ko namusuzuma ko iwabo biriyo cyangwa se ubundi akaba abizi nawe agatanga amakuru nubwo ngo ariko hari abazite hari abayitiranye n'amarozi icyo nicyo kibazo gihari rero nibyo nyuko ko muri sosiyete yacu uyu muntu abonye indwara itazwi ahita atekereza ko wenda bamuhumanyije ese dr ndajya ngo wenda mudehe nk'urugero nk'igihe wakomeretse urugero nka hano ku kuboko cyangwa ku rutoki akava amaraso nibyo ushobora kuva ntukame
aha ubwo ahantu hose hagize igikomere gisohora amaraso ushobora gutera kudahagarara rwose pe ugahita ubona ubundi ukomeretseho gake nyuma y'iminota nk'ibiri tatu utangira gukama ariko uwo muntu ufite icyo kibazo warakomeza akava reka ntange nk'urugero wenda nk'abakobwa bakunda kujya mu mihango bagatinda gukama nuvuga ngo ubundi haba hariho na kuva urugero ngo iyo umuntu akomeretse hari amaserere hari uturimanye ngo tuze twirukanka gutabara ha hantu hakomeretse noneho raho hantu hakomeretse iyo udafite bwa bushobozi byangwa ya amaserere aza gutabara urakomeza ukavu nuvuga rero bigaragarira wenda nko gukomereka ku ruhu wenda ku bagore babyaye ugasanga baratinda gukama nyine cyangwa se agakomeza akava kugeza aho bamuvuye ariko hari akantu Dr. Aimable yavuze nukuvuga ngo iyo uje hari ubutabazi bw'ibanze cyangwa se hari gusuzuma kwihuse kureba ko uyu muntu yakama nka cyane cyane bagiye kubaga bahita bavuga ati dufate ibizami kimwe bibiri undebere ko uyu muntu nitumukataho gakeya hari buve ariko hagakama noneho rero bakora akantu gatoya nko ku gutwi cyane cyane bakunda kugira hanyuma bakahita bona ko gakame bakagashyiraho kugagana uko nyine bya bugene ukuntu babigenewe bahita babona ko hakama bakavuga ngo oke uyu muntu nimujyane bamuparete nka cyangwa bamubage ni nava arakama cyangwa se babishyiraho ukabona biratinda hari igihe babiha bagahita babona ko uyu muntu afite ikibazo noneho bakongera gusuzuma byimbitse kureba ko abura wa musemburo utuma atazakama nava nangwa se atavura hanyuma bakawukora bagahita bavuga turabigenza bute ko uyu muntu tugomba kumubaga kandi akaba afite ikibazo cyo kudakama bakabanza kujya gushakisha ya miti yo kumuha kugira ngo nihagire ikimukomeretsa akame mbere wenda yo twumva ibitekerezo by'abantu barwaye indwara reka ndashaka kubaza Sylvestre ubundi gusuzuma iyi ndwara biroroshye kuyivura biroroshye biraborohera imbogamizi zirimo n'iziye murakoze gusuzuma iyi ndwara biragoye kubera ko kenshi na kenshi umurwayi ubwe aba atamenye yuko ariyo arwaye bigatangira ashobora kubona koko agize uruguma rufunguye akabona amaraso adakama ariko icyo gihe agakeka ibindi akabanza no kwirukanka hirya no hino hakaba nubwo ashobora kutagira uruguma cyangwa se kutava ahantu hagaragara cyane cyane iyo umuntu yaviriyemo imbere mu nda cyangwa se mu mutwe akumwe agatsi kajya gaturika nabo babaho cyane kuko udutsi twabo turoroha icyo gihe ntashobora gupfa guhita amenya ibyo ari byo ariko iyo umuntu yabiketse ikihutirwa ni uko umuntu agera kwa muganga ahabanza ni kuri Centre de Sante akagerageza kuvuga ko yumva afite uburwayi budasanzwe nabo ubu twagiye dukorana nabo amahugurwa ku buryo butandukanye biyobowe n'abaganga bahita babona ko ayo maraso akomeza kuva gutyo iyo bamuteye nk'uruvange rw'andi maraso yabugenewe kugerageza guhagarika kuva nka za vitamine K n'ibindi bakabona nta kigenda bahita bamwohereza ku bindi bitaro byisumbuye kugeza ubwo rero agera kuri CHK ahashobora bavurirwa kuri CHK gusa niho honyine izo ni zo ngorane dufite cyane kuko ariho hari abaganga b'inzobere mu kubasha kuyipima ndetse hakaba hari ari naho hari imashini yonyine dufite hano muri iki gihugu ishobora kuyipima imashini imwe nk'umuntu uvuye Nyagatare akomerekeye Nyagatare cyangwa ashaka kwisuzumisha ari Nyagatare ari Kibungo ari Rusizi bisaba ko agomba kuza kuri CHK kugira ngo imenyekane ko ari hemofilia nuko baba bafashe amaraso ye bakayanyuza mu mashini yitwa automato coagulation factor mu ndimi z'amahanga noneho icyo gihe umuganga akabasha kumenya ikigero cy'umuvuro w'amaraso cyangwa se ikigero cy'ibyabura kugira ngo amaraso ye avure akanabasha kuba yamenya ubwoko bwa hemofili afite kuko tugira hemofili ya A na hemofili ya B icyo gihe rero kuri CHK naho abona imiti naho kandi kera ntabwo yahabonekaga
bikaba biri mu ngorane twari dufite ubwo twajyaga kwisuganya dukora irishyirahamwe iyo miti tuyibona tuyihabwa n'ishyirahamwe mpuzamahanga cyangwa se mpuzamashyirahamwe y'abarwayi ba hemophilia ku isi yose yitwa World Federation of Hemophilia cyangwa se Federation Mondiale de l'Hemophilie iyo izari impano ikakirwa na CHK ibifashijwemo na FDA none se bureze gatonda arakubaza nk'iyo ryo shyira hamwe nimba ribe hiyo miti ko tubona ibintu ntambara muri Ukraine tukabona ya Israel tukabona ibibazo bimwe bivuka ku isi ribyutse mu gitondo rikavuga ko ridafite ubushobozi bwo kubaha imiti bigenda bite iyo ribyutse mu gitondo rikavuga ati ntago tugifite ubushobozi bwo gutanga iyo miti izana hamwe mu Rwanda byagenda bite ntabwo intambara zibuza ubutabazi ko bubaho mu kitonderwa ku isi yose nabonye n'ubutabazi haba ku miti haba no kubiribwa aho rero tuba duhumurijwe tuzi neza yuko icyo kintu giteganywa kandi buri muntu wese azi ko ubuzima ari cyo kintu cya mbere kigomba kubaho na mbere y'ibyo byose ngira ngo wenda kugira ngo byumvikane neza sinzi niba hari ubushakashatsi bwakozwe cyangwa se wenda mwagiranya bitewe na cases zitandukanye mwakira mubona koko ari ikibazo ku cye kigero ku buryo byaba ari n'icyuho kuba CHUK yonyine ariyo ifite izo mashini zipima iyi ndwara n'icyuho gikomeye kubera ko nk'uko byabajijwe mu kanya iyo umurwayi aturuka kuri bitewe n'uburyo ari kuva haba hari impungenge cyane z'uko ashobora kugera kwa muganga umubiri wamaze kononekara cyangwa se n'ubuzima bwatakaye ndafata urugero hari umubyeyi watakaje abana babiri kwarababuze kandi twari twamaze kumenya ko arabaye hemophile cyangwa se barwaye hemophilia bazize impanuka z'igare ni ukuvuga rero kwa kundi kunyura kuri Centre de Sante kujya ku bitaro bya Nyagatare aho bagomba kunyura kuza kugera hano kuri CHK byaragoranye bapfuye bakiri Nyagatare izo ni imbogamizi ariko iyo haza kuba hari imiti hari Nyagatare cyane cyane ko bari basanzwe bazwi ko bafite icyo kibazo baba barahise babatera iyo miti kuva kugahagarara none se n'imiti bayifatira kuri CHK n'imiti bikwa kuri CHK niyo farumasi yonyine tugira umurwayi baramupfunyikira akayijyana hafi naho yegereye ariko icyo gihe bapfa twari tutarabona imiti ihagije ku buryo ki buri murwayi wese utuye kure ashobora guhabwa iyo miti akajya kuyibitsa kuri Centre de Sante imwegereye abaturuka za Rusizi amatike murayazi kimwe nabo banyagatare na hehe noneho uyu munsi bwo byabaye nakarusho ugwiciro biba byazamutse izo nazo ni impungenge za mikoro zishobora guhungabanya umurwayi bigatuma atagera kwa muganga igihe reka turabigarukaho wenda mu buryo bwimbitse tubanze turebe bamwe mu babyeyi bafite abana barwaye iyi ndwara ese byagenze bite ubuhamya bwabo n'ubuhe ese ingorane bahura nazo ni izihe reka tubanze dukurikire Njyewe ikibazo nakigize ku mwana wa kabiri mfite abahungu babiri mfite umwana wavutse muri 2018 mu mpera z'umwaka ubwo nyuma yaho umwana yagiye agira utumenyetso two kubyimba kw'imitsi akabyimba yagwa nko hasi gato yakwa kuri umwana kamba tukabona haje ibintu bimeze nk'impfunira amaraso yaje minyuma ukabona uruhu rwabaye umutuku so dutangira kumuvuza tuzika ari ikibazo kitari grave kuko yari akiri muto nyuma yaho niho twaje kubona ko yabihoranaga buri gihe hanyuma dutangira kuba tujya muri consultation z'abaganga b'uruhu abo twita abadermatologue bakaduha imiti y'amasteroide nyuma yo tukaza kubona ko nta gihinduka niho noneho umwana yigeze kugira akantu kameze nka accident arimo koga noneho arabyimba cyane tugiye kwa muganga baravuga ngo ni ikibyimba bagira naho bamubaga umwana noneho arava ku rwego rukomeye nyuma niho twaje kugira amahirwe Imana iramufasha ntiyagira ikibazo kiri complique aza gukira niho nyuma twaje guhura n'undi mumama w'umuganga aratubwira ati ese ko mbona isinye z'uno mwana wanyu mutoya zishobora kuba zisa n'izundi mwana nabonye ahantu mwazagiye gukoresha consultation kuri Faisal
noneho mbere yuko njya gukoresha consultation kuri Faisal none naje guhura n'undi muganga yande komanze hanyuma barambira ngo njye kuri CHK ngiye kuri CHK mu masaha 28 bafashe ibizamini no basanze afite ikibazo cya hemophilia mu bwoko bwa A ubwo batangira no kutugira inama baradufasha batuba hafi batubwira uko tuzajya tubona imiti aba umwana ufite ikibazo cya hemophilia A abona imiti bita factory ya 8 iyo factory ni ababura mu maraso bakomeza kumutera imiti barakomeza kumufasha uwo mwana ameze neza nta kibazo umwana usibye wende impungenge z'uko yatangiye ishuri bafite imyaka 5 urumva duhangayikishwa nk'ababyeyi yari ku ishuri abana muri recreation bashobora gukina tujya kumva tukumva umwarimu araduhamagaye ngo umwana araguye ngo turabona mwivi atarimo kubasha kugenda kuko iyo umwana aguye afite kiriya kibazo mu gihe cy'amasaha atarenze 8 urugingo rutangira amaraso abyimbiramo imbere kuko ya cya kintu cyo kuvuza cyo gutuma amaraso atavura ntaga bagifite ibyo urugingo ruri bloka rugafunga ntabashe kugenda iyo rero umwana maduhamagaye urumva naba ndi ku kazi naba ndi mu responsibility yose ngomba guhita nirukanga njya gufata umwana amujyana ku bitaro biri hafi aho ngaho factory tuba tuzifite turazibika mu mafirigo babazi duhaye ni imiti henda cyane yo ku rwego rwo hejuru tubona muri association yacu ariko tukamufasha bakamutera nyuma y'iminsi 3 akaba meze neza navuga ko kubera imiti twayibonye imiti hari muri association ku buntu tuyibonera ubuntu ni imiti henda cyane mbere wasangaga doze utera umwana mu masaha 28 ihagaze 1,650 kandi ugomba kumutera doze 6 ashobora kurwara ukamutera doze 8 urumva amafaranga ntabwo ubushobozi bwari kuboneka ariko dufite organizations zitandukanye harimo iyo bita Novo Nordisk harimo World Hemophilia Board n'abandi badufasha kubona iyo miti ku buntu tukabifatira kuri CHK I Kigali nta kibazo umwana afite ubuzima bwiza abandi bana bawe umukuru nta kibazo afite umukuru nta kibazo yagize kuko iriya ndwara imeze ne nk'igiceri hari gihe ubyara bane babiri bakaba bashobora kuba bafite ikibazo abandi babiri nta kibazo bafite hari n'igihe bitewe na probabilite hari n'igihe bose bashobora kuba ari bazima ariko njyewe wa kabiri ne wagize ikibazo ariko hari abo turi kumwe muri association usanga afite nk'abana batandatu hari umumama tubana afite abana batandatu b'abahungu bose bararwaye ikibazo cya hemophilia cyatangiye gifata umwana wanjye witwaga Byiringiro Eric kimufata abyimba amavi na hano mu nkokora cyangwa akazana ibiturugunya hano mu gatuza namujyana kwa muganga ariko bakavuga ko ubwo burwayi batabuzi bagakora ibishoboka ariko burwayi bikanga nakongeye navugana n'abantu kenshi nkumva ko ari n'amarozi nkamujyana mu Kinyarwanda bakamukebagura hano mu mavi bakavanamo ibintu byumagaye bimeze nk'amakoro garagara ngo ni amaraso yabaga yaboreyemo ubwo uwo mwana byaje kurangira uwo mwana apfuye irongera ifatira undi mwana wa kabiri 9 nawe bigenda gutyo ajya kwa muganga iyo ndwara bari batarayimenya bakamukora ibishoboka ako nyuma za kubyirwara ikintu hano mu gahanga ashiduka apfuye kandi n'undi yanywaga imiti arapfuye nawe ndashyingura nanone ubwo bicaho muri 2009 nabwirongera ifatira undi mwana ndamuvuza ndamukurikirana ariko nabwo bishiduka nabwo yapfuye ubwo bigaragara ngo imufiri imaze kunyicira abahungu batatu 2018 nabwo harundi yarafashwe mujyana kwa muganga w'ibihuza nuko imufiriya batangiye kuyimenya bakajya bamwanga arwaye ibintu bya imatongi nako kurikirana bakamwanga ni ibijyanye n'amaraso atavura bantransfera baza kontransfera se yaje ariko amazi igihe ko bashinwa arabyumva rero n'uburyo nabagaho kwa kundi w'uwa mbere ubwo nari maze nk'uwacanganikiwe nta na mituweli icyo gihe nagiraga
utuntu nka dufata two mfite nkagurisha nkamuvuza ijana ku ijana bintu bishiraho sigariraho uwo mwana ariko wundi uwo ngo w'2018 wese yashika baramukurikiranye cyane ubwo ngubwo haza koza specialiste babahinde baramubaga mu mutwe bigaragara ngo yari yaviriye mu bwonko ariko nyuma barahoza neza barongera bamufunga mutera imiti umwana agaragara ko yakize ebya aba ni bamwe rero mafite abana bafite iki kibazo hari ugaragaje ko igihe cyacyo cyose bamamagaye umwana ari ku ishuri agomba guhita agenda bigenda bite nka tubaze nka docteur ubundi umuntu ufite umwana muri na societe cyangwa no umuntu yirwaye kugita iki agomba kwitwara ate urakoze umuntu uyirwaye nasobanuye ukuntu ikintu wabagenderaho cyambere nuko ufite ufite amateka cyangwa amakuru yuko mu muryango harabayirwaye mbere yo gukoresha ibyuma byo kwa muganga noneho kindi nukureba ko uyirwaye hari igihe ajya yisanga asa nk'ukomeretse agatinda gukama agatinda amaraso agatinda kuvura aho niho ubitekereza nko kuri amubyaye bivuze ati ubu ngubu iyo bambwiye ngo arakomeretse ndirukanka nkamujyana kwa muganga ibyo niho hantu ugomba gushakishiriza gusa wende icyo navuga nuko niyo mpamvu turahangana kugira ngo izi ndwara zigenda zigaragara ahenshi abaturage bita wenda ngo namarozi namashitani namadayimoni mu miryango ni indwara ariko wenda navuga ziba zitaramenyekanye kugira ngo tubyumve neza wenda inzira turimo ngira ngo mu 2011 bashyiraho ikigo cya RBC twari dufite ikigo gishinzwe malaria ikigo gishinzwe sida ikigo gishinzwe gituntu indwara z'abana n'abagore ariko nyine aho leta yaboneye ko hari ibibazo by'indwara zitandura yaje gushyiraho ishami ry'indwara zitandura ariko bikasa nk'aho ari ukureba umubare w'indwara zigenda zizamuka zitandura kavuga kugira ngo turwahangane n'ibi bibazo ni uko dushyiraho porogaramu y'indwara zitandura nabyo tumaze igihe turwana n'amakanseri indwara z'umutima urumva ibintu bijyanye no gusuzuma nanwa no kuvura ni ibintu bigoranye nk'ubungubu ntaze nk'urugero twajyaga tubona abana bafite indwara y'umutima wenda bavukanye bagomba kubagwa nyine ukabona abenshi baratwereka imana ariko ubungubu kubera izo ngufu leta zirimo gushyiraho ubungubu nka Faisal barabaga indwara z'umutima bihoraho kuvuga ngo nubwo abana bakiri benshi ariko noneho abaganga nabo barabaga buri munsi igihe mbere twategerezaga nk'abantu ngo bazaza mu kwa mbere k'umwaka utaha ngo aribwo bazaza kubaga ubwo ni nk'urugero kugira ngo twumve ukuntu tubihuza n'imbogamizi ya hemofiliya ubwo rero noneho niba hari n'izindi ndwara zitwa za sickle cells nazo zifata amaraso izo zose ni indwara tugenda turimo kubona ko zibangamiye abaturage tugenda dusa nk'aho twinjiza muri porogaramu y'indwara zitandura ari naho turimo gukorana n'abo asosiyasiyo yo kugira ngo tugire ubukangurambaga abaturage babimenye n'abaganga babimenye umurwayi natunguka kwa muganga hari ibyo bita ngo differential diagnosis cyangwa iyo umuntu apresenta gutya umuganga ashobora kuvuga ngo ni iyi ndwara niba atariyo akafata nk'indwara nk'eshanu no kwa muganga tugiye kubahugura ku buryo n'umurwayi natunguka hariho hose na mbere yo kumuvura ko ikintu cya mbere ni ukubanza kumenya indwara nibura avuga ati uyu muntu byanze kuza agomba kuba afite hemofiliya ku buryo dushobora no kuvugaho kugira ngo akatakata ashakisha tuvuge ngo tugiye kumujyana ku bitaro runaka bamurebere kandi bamuvure bitiriwe bitinda turakomeza tubiganiraho wenda n'abaturage bafite ibitekerezo bashobora kuza guhamagara bakatubwira icyo babitekerezo cyangwa icyo babaza ariko ndashaka kubaza Dr. Aimable nk'umuganga uvura indwara uba kuri CHK wenda aho hari icyuma gipima n'imiti iri aho ngaho ariko uganiye n'abandi baganga bagenzi babo hirya no hino badafite icyo cyuma badafite n'iyo miti hafi aho ngaho bakubwira ko ikibazo bahura nacyo gikomeye nk'umuganga ari ikihe urakoze ikintu cya mbere nk'uko abagenzi bagiye babivuze ni ukongera ubumenyi ku nzego zose
ariza abaganga ariza abagenerwa bikorwa abarwayi uburwayi bwa imofili gufata gute nibihe bimenyetso bishobora kukubwira ko umurwayi wawe afite imofili rero mu byukuri nkuko arubibajije iki kibazo ntago kiri ku barwayi gusa ndetse n'abaganga nayo mpamvu tumaze kubona ko hari ikibazo cy'abarwayi batinda kugera CHK twakoze amahugurwa y'abaganga nubwo atari benshi ariko nibura buri bitaro hari abaganga cyangwa se abafasha aba baganga bahuguwe kuri emofili ndetse n'ibimenyetso byayo icyo rero cyari kimwe mu mbogamizi abaganga bagiraga ariko nk'uko ndagenda arabivuze ni uguhozaho umubare w'abahuguwe ugomba kwiyongera kugira ngo nibura abo bana cyangwa abarwayi babana no kuva bidasanzwe babashe kubona ubufasha hakiri kare kuvuga ngo bashobora gukora kumenya uburwayi ijana ku ijana bakoresheje izo mashini urumva byo biragoye ariko birashoboka hakaba hari na gahunda yo kuba twakohereza imashini zipima nibura mu bitaro bimwe by'icyitegererezo mu turere aho kugira ngo bigume muri CHK muri CHUB Kanombe yenda na Rwaka ese umubare wakira wowe waba wenda nk'abantu usuzuma ni mwinshi ku buryo ubona ari ikibazo gishobora mu minsi iri imbere gishobora kuba giteye inkeke nakubwira ko ari ikibazo pe kuko buriya nk'uko babivuze n'abarwayi abo tubona n'abafite ibimenyetso ariko ubundi uburyo bwiza ni ugukora ku buryo ubona umurwayi atari yagera aho agira ingaruka zo kuva bidasanzwe abo dufite ubungubu ni abarwayi nyine baje bagaragaza kuva bidasanzwe ariko ni benshi ukurikije imibare dufite ku rwego rw'ibitaro atari ku rwego rw'igihugu bivuze yuko turamutse rero tugiriye hasi tukajya mu bagenerwabikorwa hasi rwose bishobora kubona ka nyinshi zishoboka urugero dukurikije abana b'abahungu bavuka mu Rwanda mu gihugu twagombye kuba dufite nibura abarwayi bari hagati y'igihumbi 502 ariko kubera yuko CHK tubona abaje bafite ibimenyetso ubu barwayi bari hafi kugera ijana urumva icyo cyuho kirimo bivuze yuko rero hari benshi bashobora kuba bafite uburwayi ariko batari bamenyekana yego reka wenda tugaruke ku kiguzi cy'ubu burwayi umuntu urwaye iyi ndwara yivuza ate ikiguzi cyabyo gihagaze gite dr murakoze yego iyi miti nk'uko twabibabwiye tuyihabwa n'ishyirahamwe cyangwa mpuza mashyirahamwe ku rwego rw'isi rw'ababana no kuva bidasanzwe tuyibonera ubuntu bivuze ko natwe tuyitangira ubuntu ariko ntabwo tuzi niba koko iyo mfashanyo izakomeza niyo mpamvu twashyizeho aho niho nibaza nimba ari imfashanyo ugize gutya igaragara nubwo Sylvestre yavuze ati turizeye ko n'intambara yaba ihari ariko ntawamenya nk'uko twabyutse tugasanga covid tumufunga imiryango nabyo hari bishobora gutuma n'ubwato butambuka cyangwa indege zitaza aha mu Rwanda ubwo bushobozi burahari bwo kuba abantu baba bafite iyo miti ishobora kuvura abo bantu aho niho nari ngiye kugera urayo uko mu kiganiro dufitemo uhagarariye leta RBC ubukangurambaga rero turimo gukora ni uko natwe twareba uruhare rwacu nk'igihugu kuba twabona iyo miti abarwayi bakaba bayibona byoroshye iyo rero ni urugendo nk'uko ntaganda bivuze iyo uburwayi bumaze kumenyekana n'ikibazo kimaze kumenyekana hari ubufasha leta igenera uburwayi nk'ubwo reka ko ari nabwo twatangiye harimo no
no kukumenyekanisha uburwayi ku rwego rw'abagenderwabikorwa ariko na leta nayo hari uruhare rwayo kandi biragaragara ko hari ikizakorwa kugira ngo tubashe kuba twayibona tutagendeye ku mfashanyo gusa nubwo iyi miti irahenze kandi n'abagira neza ku isi bahoraho nk'uko Sylvestre yabivuze ariko ni ibintu tugombye gutekereza ese ni gute natwe twabasha gufasha abo bagira neza bakomeza kudufasha kubona iyo miti Sylvestre tugereranyirize wenda nk'izifashanyo iyo zidahari iyo mutabonye iyi miti ku buntu muyigura gute ubundi busanzwe ushaka umuntu ushaka kwivuza izo mfashanyo ziramutse zihagaze yakwivuza gute murakoze ndahere gihe twari tutarabasha kubona association umuntu wese yirwanaho agashakisha abamenyi akaba aribo bamusabira muri biriya bihugu byateye imbere cyane cyane muri Amerika bakamwoherereza udufacteri dukeya akoresha kiriya gihe nigeze kurwaza umwana biba ngombwa ko tumushakira facteur kugira ngo abagwe icyo gihe nibwo namenye ko ari umutenze cyane hari muri 2013 ni ukuvuga ngo umuti wo muri serenge imwe ni ukuvuga icyo bakwita dose imwe yari ihagaze miliyoni imwe n'ibihumbi 200 kuri fagiteri ya 9 yuvuze fagiteri icyo gihe rero fagiteri ya 9 udusobanure ku buryo nawe dukurikiye bumva fagiteri ya 9 ubwo ni ukuvuga iki ni ukuvuga ngo umurwayi ubura umuvuro bitewe no kubura proteine cyangwa se imisemburo yo mu rwego rwa 9 uwo nguwo niwe ufite ikibazo cya hemofilibe cyangwa se akaba agomba guhabwa imiti bita fagiteri ya 9 noneho ubura umuvuro ujyana n'utwo duproteine two mu rwego rwa 8 niwe bavuga ko afite hemofili A bityo agahabwa facteur ya 8 ubwo aho ngaho rero uriya mubyeyi yigeze kuvuga ko we igicuro cyaragihagaze kuriye aba hemofili A nibo benshi cyane gutyo kuko bari benshi bituma n'inganda zikora byinshi ho imiti rahenduka aba hemofilibe bakaba bakeye inganda zigakora imiti mikeya cyangwa se bibahenze bigatuma iyo miti ihenda gusumbaho ariko kugeza uyu munsi kuko inganda zagiye ziba nyinshi ndetse n'ubwitange bw'abafite inganda zikora imiti bukazamo ibiciro bigenda bitazamuka cyane nyamara iyo ugiye hano hanze ukareba umuntu wagufasha kugira ngo ubone iyo miti usanga yaba yigomwe ibirenze rimwe na rimwe ubushobozi bwiwe na cyane cyane ko na RSSB byayiremereye ikaba idashobora kwishingira kubona iyo miti ni ukuvuga ko insurance itishyura iyo miti ntabwo yishyura iyo miti ku rwego rw'igihugu kandi icyo dushimira RSSB ndetse na minisante nuko nubwo icyo kibazo kiriho badufasha cyane kumbo gusuzumwa bigakorwa kuri mituelle ndetse n'amaraso kuyapima bageze kuri CHK nabyo bigakorwa kuri mituelle nibindi rero turimo gukora ubuvugizi ngo turebe ko abantu nibamara kugaragara ko babonetse ari benshi kuko kugeza ubu barakihishe navuga mu mibereho iciye bugufi yabo ntabwo bamenyekana ngo twese abo dukeka bagaragare noneho umubare ugaragare ko ari munini na leta ibiha agaciro cyane bitewe n'umubare w'abantu noneho na bwa buryo bubashe gushakishwa buboneke noneho bwa bwishingizi buboneke cyangwa se n'igihugu kibe gifite ubushobozi bwo kuba bwagura iyo miti ariko kandi mu by'ukuri nta n'indi ngorane ikomeye cyane ihari nuko iriya ndwara ya hemofilia irimo ibyiciro bitatu irimo iy'igikatu irimo iyoroheje
hakaba n'indi isa naho isinziriye. Abafite iyo ngiye isinziriye rero ntabwo bashobora kumenya ko bayifite, keretse yakomeretse uruguma rufunguye. Noneho akaba wenda yanakomeretse mu mutwe akaruka, iyo ari kuruka nabwo kuko ari ikimenyetso kenshi na kenshi abantu bakunze gufatiraho kumenya umuntu waviriyemo imbere, hari igihe bamujyana kwa muganga nyine bagahita babona ko noneho ari cyo kibazo yahuye nacyo. Ariko ubusanzwe ntabwo uwo nguwo ufite yisinziriye cyangwa se passive ntabwo bikunze kugaragara cyane. Bisobanuke ko abo barwayi bahari benshi, ariko kubapima kubera ibikoresho, kubera intera yo kugera kwa muganga, kubera impuguke zikiri nkeya n'ibikoresho nk'iyo mashini ibipima, ibyo byose biracyari imbogamizi kandi turacyakora ubuvugizi kugira ngo bibashe kugera ku rwego rw'uko ubwishingizi bubaho, abantu bakabona imiti byoroheje, kabone nubwo bari abanyamahanga baba baduhagarikiye imfashanyo, kuko mu Rwanda iyo tugambiriye ikintu tukigeraho. Mu gihe wenda uramutse umenye yuko mu bisekuru byawe cyangwa se muri genes ziwanyu cyangwa mu muryango iyo ndwara ihari, hari uburyo ushobora gufata imiti mbere? Urugero wenda niba ubizi yuko papa wawe cyangwa se abukomokaho bari bayifite, hanyuma wenda wabyara umwana ukavuga ati ibyo byose ashobora kuzaba yifite, hari uburyo cyangwa se iyo miti mutanga ishobora no guhabwa n'ubundi n'utarayigaragaza inyuma n'utarahora n'igikomere, Dr? Rakoze. Ubundi iyo ufite amakuru yuko waba uyifite ariko utarwaye, hari ukuntu twasobanuye ko kurwara iyo ndwara hari ikintu ububura. Ni ukuvuga ngo iyo ukibura biba bitegereje gusa ko wakomerekaho gake ukava ntugire. Ni ukuvuga ngo hari ugutanga uwo muti uvura, hari no gutanga uwo muti ukingira. Usa nk'uvuga uti anaramutse akomeretse ni ukuvuga ngo yaba afite iriya fagiteri, aribyo bavuga ngo ubure fagiteri ya munani bamuha fagiteri ya munani, ubu bamubura fagiteri ya cyenda bamuha fagiteri ya cyenda. Hari igihe ushobora guha umuntu kugira ngo nibura naramuka akomeretse asange nyine akingiye, birashoboka. Reka dukurikire noneho n'abandi bahuye n'iki kibazo, twumve ingorane bahura nazo muri ubu buzima n'icyo bifuza n'icyo basaba. Mbere ntarabimenya narakekeranyaga, nkaba natekereza ko umwana bamugiriye nabi kuko yafashwe ava amaraso menshi mu mazuru, namukuje amenyo mu menyo hanga gukira arava cyane. Nyuma rero akomeza kuzajya ava mu mazuru akabyimbirwa mu ngingo, nyine nkatekereza ko bashobora kuba baramugiriye nabi kuko nari ntarasobanukirwa neza ikibazo afite. Nahoraga nigunze cyane ko n'abantu twari duturanye batakundaga kumwegera, babona avuye cyane gutyo bagatekereza ko yaba afite ikibazo cya bura burwayi ubundi nka za Ebola, cyane ko yavaga mu mazuru ubundi bakabona yabyimbye ntacyo abaye ntawamukozeho. Byanteraga impungenge cyane nkagira ubwoba, ni kenshi yagiye akomereka namujyana bamudoda ibisebe bikanga gukira, najya nko kumupfukisha nkasanga hacitse igipfuko kimwe n'ikimupfuke, bisaba ngo kugira ngo bamushyireho ibipfuko bibiri cyangwa bitatu kugira ngo ahantu bamudoze amaraso byibuze yere kusubira inyuma mu gipfuko. Nko ku ishuri iyo mujyanye ku kigo runaka ngerageza gusobanurira abarezi nabo nkabasaba ko basobanurira abana kugira ngo nyine bajye bagerageza gukina imikino ituma aba hantu hamwe, yirinde kuba yakwirukanka cyangwa se nabo barezi babe bagabanya wenda kumukubita kakoni cyane ngo bamubabaze, cyangwa se nkanabasaba nyine kugira ubufasha bamuha nk'abasobanurira mu gihe agize ikibazo akava ari mu ishuri, uburyo bamufasha cyangwa se bakaba bampamagara nkabasha kubageraho byihutirwa. Nko kumukura amenyo ntago nabikoresha ku kigo nderabuzima cyangwa se ngume navuga ngo umujyanama w'ubuzima amfashe icyo gihe, kubera ko bisaba kuba yatakaza amaraso nihutira kujya CHUK kuko niho nsanga imiti, cyangwa se baranatworohereje baradufasha CHUK batubwira ko imiti bafasha yitwa fagiteri, baratworohereza barayiduha tuyijyana ku bigo nderabuzima
cyangwa se abafite frigo mu rugo bakaba babaha iyo miti bakaza bakayibika. Njyewe rero kubera ko nta frigo mfite, imiti ndayifata nkayizana ku kigo nderabuzima kinyegereye bakayimbikira. Mu gihe rero agize ikibazo nkagenda nkajya kuyireba. Turacyafite imbogamizi mu bigendanye n'ubuvuzi ko abaganga benshi haba ku bigo nderabuzima, ku bitaro, ntabwo baramenya neza iby'ubu burwayi. Kuko ni kenshi tugenda tukagera ku bitaro, wasobanurira umuganga ikibazo umwana afite akakubwira nabi, tise ni wowe unyigisha uko mvura. Ikintu nasaba rero nuko nyine badushyirira imbaraga mu bijyanye n'ubuvuzi bw'amaraso, bigendanye n'amaraso, bakaba nyine twabona abaganga benshi bo kudufasha. Kubera yuko biratugora cyane tukajya ku bitaro ahantu henshi, yaba njyewe cyangwa se n'ababyeyi bagenzi banjye, tujya tugira imbogamizi yuko tugera kwa muganga abaganga bo kudufasha bakatubwira nabi. Ubuzima barabubura cyane ko hari abavandimwe dufite baba batuye kure y'ibitaro. Noneho ni urugero, umwana afashwe nijoro wenda agize ikibazo ari kuvira mu mutwe, ni ibintu utapfa kumenya ngo umenye ngo umwana yagize iki kibazo. Birasaba kubanza kumunyuza muri sikaneri, urumva ni ibintu bitoroshye. N'umubyeyi kugira ngo ahite amenya ko umwana ari kuvira mu mutwe ntibyoroshye. N'ubushobozi bwo kuvuga ngo mise mugeza ku kigo nderabuzima cyangwa ku bitaro nabyo biri kure y'aho atuye, naho ugasanga ni ikibazo. Rero ibyo ngibyo bijya bitubaho cyane, abantu bagatakaza ubuzima bitewe n'amikoro yo kugera kwa muganga. Kugira ngo ugere ku kigo nderabuzima n'urugero ukoresha mitiweli, nabo baguhamagarira ambiranse. Icyo gihe iyo umwana yagize nk'ikibazo cyo kuvira mu nda cyangwa mu mutwe, ujya kugerayo yatakaje ubuzima. Hari ibihugu hirya no hino tumaze guhura nka Kenya, Uganda na Tanzania. Nk'ababyeyi n'abana turaganira, turahumurizanya, asosiyasiyo rero iradufasha cyane. Ikindi nyine, ikintu asosiyasiyo idufasha ni uko ikomeza kudukorera ubuvugizi muri leta. RBC bamaze kubimenya, mbese namwe nka gutya mwaje kutureba, nyine urumva n'imbaraga asosiyasiyo iba yashyizemo. Aba ni noneho n'umubyeyi w'umudamu bahura n'ibyo bibazo. Dr. Ntaganda, mubona kitari ikibazo kibakomereye kuba imiti iracyari imfashanyo, byo ntacyo bitwaye nubwo iboneka. Icyuma gisuzuma ni kimwe kugeza ubu ngubu, ubwo virusi izuva Nyagatare, uva Ngoma, uva Huye, aza kuri CHK, imiti itangirwa kuri CHK. Kuki ubuvuzi butari kwegerezwa abaturage hasi kuri ibi bitaro? Ubushobozi ntabwo kugira ngo aba bantu bari guhura n'ibi bibazo babashe kubona ubuvuzi? Murakoze cyane. Wenda kanje nko mu mateka y'ubuvuzi mu Rwanda, duhere nyuma ya genocide y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane, ikintu cyitwaga sectors zose zari hasi ntacyagaragaraga. Noneho tugarutse umwihagariko ku buvuzi, nta baganga, nta bikoresho, nta mavuriro afatika, byose byari akavuyo. Twaje gusanga hari ikibazo cy'indwara zandura, malaria, sida, gituntu, izo zose ubona umunsi abantu bose bitaye Imana. Tugerageza, leta igerageza gutegura abantu, ishyiraho amavuriro, ishyiraho ibikoresho, birakunda. Hambere aha ngaha tuza kwikanga ikintu kirujyanye n'indwara zitandura, tugenda dutegura abaganga, ushyiraho ibikoresho. Ariko ntabwo ari hemofili yonyine, ntabwo ari indwara yo kutavura yonyine isa nkaho ikanganye. Hari izindi nke zisa nkaho zikiri mu baturage, usa nkaho wenda ziba zitakurikiranywe, cyane cyane iyo twabaga tudafite abaganga bazisuzuma. N'ibi ngibi ni ukurumva nk'umubyeyi umwe yatanze ubuhamya avuga ati mbere yapfusha umwana wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, kubera ko nta baganga bari bahari. Ubwo ikintu cya mbere nabango leta yashyizeho ni uko yateguye cyangwa yahuguye cyangwa irimo no guhugura abaganga kugira ngo barwane n'izo ndwara zigaragara. Ikindi navuga nuko aba barwayi bonyine ntawari wo kubasuzuma. Ariko ubu ngubu uko barimo gusuzumwa, nubwo tuvuga ngo ni CHK gusa, ubu ngubu igikurikiyeho ni igenamigambi. Ese koko aba bantu barahari bangana iki?
ubu urumva nicyo kintu tugomba gutangira gufatanya na ni association tugahera kuba hari bazwe tukajya no kureba nabandi badahari none nyuma aho ngaho utangira kwibaza se koko ni ngombwa ko umurwayi avanya gatare akaza gufata imiti sashika none se niba imiti ya malaria ijyanya gatare itwawe mu buryo busanzwe ntago twakoresha uburyo bumwe na ya miti nayo ikajyanya gatare mu buryo bumwe ariko kubera ko batuganye nicyo turimo kubabwira ngo dukomeze dukorane turebe uko twabikora iyo miti aho kugira ngo tusange umurwayi atagava rusizi tugende ahubwo aho gutagava rusizi ajye ku bitaro bya Gihundwe n'inkurugero ye kuza sashaka ikindi ni mu gusuzuma ubwo ni ukuvuga ngo iyo dutangiye kumanura ibikorwa by'ubuvuzi tuba dufite nko ku bitaro bya byitekerezo bya Referral Hospitals wagikora ubushobozi wabona ubushobozi ugashyira ku provincial hospital bitaro by'intara wakongera wabona ubushobozi ugashyira ku turere wakongera ugashyira ku centre de santé byose ufite ikintu ugenda ukora ku buryo umuntu ushyitse n'ubwo ari ku centre de santé nibura babasha kugira icyo bafasha umurwayi aho ngaho ku centre de santé badafite icyo bamufasha bisaba ko yajya ku karere ariko nibura akagira icyo bigira uwananiranye navuga ngo okay uwo batabashije kuvura ngo bikunde akaba ari we wenyine uza ariko ari ka imwe nangwe ebyiri ariko ataruvuga ngo ni rusange nuvuga ngo byose rero biraturuka mu igenamigambi tuzakora kugira ngo turebe ukuntu abarwayi tubashye tubafasha Silvestre dukurikije ukuntu hari muri sport rusange bajye bapima abantu indwara z'umutima diabete ibintu nk'ibyo ariko nkurikije ukuntu indwara muyivuga wa mugani ni tombora ushobora kubirwaye ukabyara abana bazima bose ariko umwana wakazabyara umuntu ufite icyo kibazo kubera iki nta bukangurambaga mukora ku buryo nimba bagiye gupimiza indwara zindi n'ubundi nazo ko zipimirwa hari zipimirwa mu maraso niyo bakayipima wenda mu gihe hagiye muri sport rusange hakamenyekana abantu barwaye indwara uko bangana urakoze biri mu byo navuze igihe navugaga ko Leta y'u Rwanda iri kubishyiraho imbaraga kandi ko kuva tumenyekanye nubwo tukiri bakeya hariho gufatwa ingamba zo kugira ngo n'abandi bose bazamenyekane mubare ukunde ube mwinshi biriya bitume bifatirwa hariya ku munsi wa siporo n'ahandi aho ibikoresho byamanutse bikagera hasi mu baturage byatewe n'uko ari indwara zikunze gufatwa nk'aho ari z'abantu benshi kandi noneho imbaraga z'abaterankunga nazo icyo gihe ziza ari nyinshi bitewe n'umubare w'abantu bavuga babakeneye gufashwa kindi kimbogamizi hariya nuko utabigereranye no kujya gufata bira bipimo by'umuvuduko cyangwa se gufata uturaso ku rutoki ukajya kureba umuntu afite isukari ingana iki kuko bisaba iriya mashini kabuhariwe kuba ari imwe hariya kuri CHK ni protocol yabayeho hakabaho amasezerano ari hagati ya CHK ndetse n'umuryango Rwanda Fraternity Against Hemophilia n'abaterankunga ba Novo Nordisk Hemophilia Foundation aho rero nubundi turacyari kumwe turakorana impande eshatu leta ikaba yiteguye kudufasha mu kuba abantu bahugurwa ndetse ikaba yanamanuka mu baturage bakabasha kumenya ninde waba yifite ninde utayifite cyane cyane uko dufite aho twahera ku barwayi bake bake bagiye baboneka ikindi hakaba hari uburyo ki mu bukangurambaga abantu bakwigishwa bimwe na bimwe bishobora kuba bitera imbogamizi bikaba byanavaho mumenye yuko cyane cyane iyi ndwara ibera ikibazo ari uko nk'uko mwabivuze ndi umubyeyi nkaba nyifite nshobora kutabyara umwana n'umwe uyifite ku buryo bugaragara mu buryo bumeze butya niba ngiye kubyara umukobwa icyo gihe nkaba muhaye ya X ibura umuvuro runaka usa naho usinziriye uwo nguwo azakabika ariko ntabwo azagira ikibazo niba ngiye kubyara umuhungu nawe ngatanga ya X ifite umuvuro runaka usinziriye wa muhungu nawe kubera nako we nzamuhaye Y
umuhungu ko nzaba namuhaye igreke nyina we niba afite nawe ya x ifite kubura wa muvuro ku rwego rusinziriye cyangwa se ku rwego ruri hagati hari uburyo ki bitazagaragara cyane abaye atakomeretse abo bantu rero kubamenya urumva ntabwo ari ibintu biba byoroheje noneho no mu miryango nsubije ikibazo kigeze kubazwa ngo umuntu yafata imiti imbere nk'urukingo mu miryango ntabwo byashoboka kuko namwe muba mutabizi hakiyongeraho no kuba umuntu ahishahisha sinzi niba mubizirikana nta muntu n'umwe wari wajya hariya ngo yature ko yagiye kureba umupfumu nta n'umwe umuntu arabyumva bakabimwongorera akagenda rwihishwa yabona umusaruro akabubona yawubura akamenya ko nyine yihombeye nabyo biracyari mu bwihisho turakora ubuvugizi kugira ngo ufite iyo ndwara wese ayirate noneho nabimenyekanisha abo mu muryango we nabo babashe gukanguka bavuga bati ese kariya kanyangingo kabura uriya muvuro ubwo twebwe ntabwo twaba tugafite bityo rero hakaba hariho igiti cy'umuryango kizashobora gutuma abantu bamenyekana bamenyekana uruhererekane umwe akabwira undi ati uziko nanjye mfite ikibazo nk'icyawe yakwireba ku bimenyetso yagira ate ugasanga ari ibyo bakareka no kujya guha icyashara bariya bapfumu ahubwo bakajya ku bwinshi ariko nkurikije ukuntu mubivuga bashobora kuba bajya kwivuza mu kinyarwanda cyane abantu barwo cyangwa se bakaza bavuga ati kwivuza hari ibyo umuntu ajya kwivuza bwe bajya mu kinyarwanda cyane kandi bakanapfa nababwira nk'urugero mu mateka y'u Rwanda burya iburasirazuba n'iburengerazuba n'abantu bakunda kuvugwaho ubwo buhanga bwo kuvura bya kinyarwanda bitewe n'ibihugu duhana imipaka aho ngaho usanga ubu ngubu dufite abarwayi benshi cyane bagiye baboneka bo mu burasirazuba ni naho hambere mu Rwanda abandi bakurikiraho n'ab'iburengerazuba akaba ha kabiri hano mu mujyi wa Kigali ho n'uruhurirane rw'abantu baturutse hirya no hino usangamo nyine baturutse iburasirazuba abaturutse iburengerazuba abaturutse mu majyepfo n'ibindi n'ibindi ubwo rero ibyo ngibyo nibibagaragariza ko abantu bihisha muri ibyo benshi bagapfa ntibamenyekane ariko iyo bamenyekanye ibintu biba byoroshye nongera mvuge ku kantu kerekeranye n'ingamba dufite nka association ubu umurwayi wamenyekanye tumuha ikarita yuko afite ubwo burwayi inasobanura uburwayi afite niba ari mufiri A niba ari mufiri B ubwo mu bukangurambaga abayobora ibigo nderabuzima ndetse n'ibitaro by'uturere n'ahandi ubu ngubu bamaze kubishyira mu migambi yabo baradufasha bakabaha transfer byihuse igisigaye kigoranye na ambulance uvuze ku bintu byo mu burasirazuba reka tubanze twumve n'ibitekerezo by'abantu mu burasirazuba n'ingorane bahura nazo twumve icyo babivugaho nabo n'icyo basaba nimba n'ibyo bibazo byo kuba bakijya hari ahantu babikora reka tubanze dukurikire cya dufite ni cya Mfria ifata abana ariko twabimenye wa mbere namuvuje 2010 tubafata transfer gahini tujya sashka ariko nabwo ntibashobora kubimenya neza ntabwo hari hakabaye ibyuma bipima bakaduha imiti yo kumufasha kugira ngo bimworohereze kuribwa ariko byaje kumenyekana ejo bundi hari ibyuma bipima kuko twamutwaye Faisal amapima babonayemo hemofilia hanyuma batangira kuduhereza ku miti abandi bafashwe ari batoya bagafatwa bava mu menyo bakavayiramo imbere akabyimba mu ngingo cyangwa se agafatwa n'ahandi no ku maboko hose akafatwa hanyuma akaribwa cyane ugasaba ko tumushakira kumujyana kwa muganga bakamuha ibuprofene bakamuha na feri zo kumwongera amaraso ko uyu mwana yigeze kuva bamuciye urwara rimwe ava bamuciye urwara arava ava iminsi itatu udakama ugomba kumutwara ku bitaro bamutera amaraso igahinda imiti iraboneka ku bantu b'abagira neza hari n'ishyirahamwe ryabo rifasha abo barwayi basabira ubuvugizi n'inkunga imiti yabo irahari kugeza ubu iraboneka
ikibazo dufite gusa nuko iri mu bitaro bya CHK kubumva umuntu uvuye Rusizi cyangugu cyangwa se umuntu uvuye za Nyagatare cyangwa za Rusumo kugira ngo uje CHK no murongo ubuhari w'abantu ni ibintu bigoye amateke yiyongereye ku nkunganire ya leta yavuyeho akabaho nuko no kugira ngo ubonane na muganga byonyine ni ibintu bigoye ko CHK abantu baba barayiyo ni ibintu bigoye cyane icyo mbona nuko badukorera ubuvugizi nabo association buryo mu bitaro yende by'uturere hafatwa mu yende nk'ibitaro by'uturere kamwe nko mu bitaro by'akarere yende kimwe igitaro bimwe byaje bifasha abarwayi kugira ngo iyo miti ibashe kuhagera ni indwara idakira uriya muvuro mucyo w'amaraso nyine ntago na, woroshye gukira ariko byoroheza abarwayi kubera kubabara cyane akaribwa cyane no kuba atabasha kugenda akurikirana amasomo nko wiga cyangwa se akurikirana imirimo ye ya buri munsi imufasha uburyo bw'ubuzima yagira iyo miti ibonetse biroroha ubundi tujya kuyimenya twayimenye ubwo twabyaraga umwana wa mbere afite amezi umunani atangiye gukambakamba rero nibwo yaje kugira impamvu zituma akomereka ku ishinya ari gukambakamba hanyuma arava amaraso yanga guhagarara biba ngombwa ko baduha transfer y'i Kigali aribwo twageze CHK batubwira yuko tugomba gutanga ibizamini icyo gihe bimwe twabyohereje muri Kenya ibindi tubyohereza muri Afrika y'Epfo byazaga nyuma y'iminsi icumi nibwo rero bahise bemeza yuko afite ikibazo cya hemofili yo mu bwoko bwa A ariyo ituma umuntu yakomeretse amaraso atabasha guhagarara hakaba bisaba yuko hari imiti aterwa yunganira utunyangingo twe dushobora gutuma amaraso avura hanyuma ubwo mwabyitwayemo umute nyuma yaho tumenye ikibazo twakomeje gukorana na CHK hari abaterankunga bari bahari b'Abafaransa bo mu ishyirahamwe ry'abafite uburwayi bwa hemofilia baduhaga rero inkunga y'imiti ubwo iyo ikibazo cyabagaho twajyaga CHK gushaka imiti hanyuma bakamutera ikibazo kigakemuka kugeza uyu munsi hamwe n'ubuvugizi bwagiye bukorwa dufatanije n'abaganga CHK bagenda badufasha kugeza uyu munsi imiti iraboneka ariko imbogamizi zigihari ni uko tuyisanga CHK gusa dukora urugendo rurerure rimwe na rimwe urumva n'umwana iyo yagize ikibazo no kugenda biba bigoranye bisaba yuko umuntu agomba kuba afite ubushobozi buhagije kugira ngo abashe kumugeza kwa muganga no kumugarura urumva bisa naho bigoye ibyifuzo ni uko byibura imiti yagera ku murwayi mu buryo bworoshye atabanje gukora urugendo nk'aba andi mashyirahamwe twagiye twumva haba muri Kenya bo amashyirahamwe yabo agenda yagura amasantre abantu bashobora kuboneraho imiti ku buryo bibaye byiza imiti ikamanurwa nko ku bitaro by'uturere byakorohera abarwayi kugira ngo babone imiti ubushobozi burahari iyo umuntu tumaze kumwakira turabireba dutangira tumufatira ibizame by'ibanze aribyo bita signe vito noneho tukareba n'ahantu ahariho yabashije gukomereka ni ukuvuga ngo iyo tumaze kumenya ahantu ava tubasha kuhadoda turahadoda tubanza twakorera isuku nyuma yabwo tugategura ibikoresho byabugenewe bitetse byatetswe mugabo n'uwo munsi tubanza tukareba ese ibyo bikoresho tugiye gukoresha ni ibikoresho bigitekwa ese biri tiketi biranditse isaha byatekeweho noneho tugatangira tukamudoda tukamufasha by'ibanze hari abo tudoda bigakunda rwose abarwayi ni bakeya kenshi abo barwayi baza baba ari bakeya bashoboka yuko abenshi baza ni abantu baza bakomeretse ariko tukabasha kubadoda kandi bakabasha gukira iyo bigoranye dufite ambulance
dufite na telefone y'ikigo nderabuzima itabisaba amayinite ico gihe duhamagara ku bitaro tukabwira kese ukuntu imeze ico twa uko twakiriye umuntu nuko twamufasha noneho bakaza badutabaye bihuta noneho bakaza kumufashiriza kwa muganga ku bitaro bya Nyagatare mubo twakiriye bakeya ntabo twabashije kubona uhasizeho ubuzima ahubwo abo twakiriye benshi turabadoda kabakubiswe nk'abakoze impanuka turabadoda bigacamwo kandi bagakira ubutumwa twahabaturage nta kindi nimba umuntu akomeretse nihutire kwa muganga areke kuvuga ngo arashiraho bya ya miti ya kinyarwanda ngo birakama ngo ategereze nimba umuntu yakomeretse haba hato yahaba hanini nirukankire kwa muganga yuko amagara arasesekara ntayorwa nimba uko ariko kose kunga uko amaraso ava hava buke yahava yava ari menshi nihutire kuza kwa muganga ikibazo cy'imyuna ni kibazo naco tuzaduhura naco urabizi umutara ni ahantu hizuba ryinshi kandi iyo ureba hariya ku myuna n'udutsi cyangwa se n'udutsi dutoya tw'uturemangingo tuba twavuga yuko utwo dutsi tuba dusa naho twacitse tukava abo bantu aba rero nabaganga n'umuganga ku Nyagatare hagaragaza ko hari ibibazo bashobora kuba aho bidahari cyane ariko nk'ahantu hari izo amugani yahuye n'iki kibazo cy'umuntu avute iyo ndwara n'ikibazo turi kugenda tugana ku musozo reka duhere kuri Dr. Aimable Kanyamuhunga n'umuganga w'abana mushyashya Dr. Turi kugana ku musozo wenda mu munota umwe watubwira ese nk'umuganga wasaba iki kugira ngo ubuvuzi muri gutanga mu butange neza aho kugira abantu bagumye kubacika kubera yirwara. Murakoze nasaba ibintu bibiri bicambere nuko dukwiye kongera ubukangurambaga ku nzego zose. Kugira ngo abafite ibibazo bajye mu bavuga barwaye. Nibajye mu buvuzi bwa Kinyarwanda bakajya kwa muganga hakiri kare. Icya kabiri nuko badufasha tukaba twageze iyo miti nk'uko abarwayi bakomeje babisaba ku bitaro bibegereye bivuze iki bivuze yuko iyi miti ibikwa mu mafirigo hari amafirigo yabugenewe uko imiti turacyayibona uburyo byatuma bayigeraho bayibona byoroshye kuko na benshi tuyiha iyo tuyibahaye hari nubwo usanga bababwira ati ntabwo dufite aho tubika iyo miti ubwo rero ikibazo kitamenyekanye ndetse na tugatuze n'abarwayi aho baturuka biroroshye yuko twafatanya n'abafatanyabikorwa bandi ndetse na leta kuba twabona aho tubika iyo miti ku buryo bworoshye ndetse hakaba cya gatatu twatekereza ibyo tudakoresha drone kuko n'ubundi zijyana amaraso n'inkoko zishobora kujyana n'iyo miti hahantu abarwayi badashobora kuba bagera ku kigo nderabuzima byoroshye ndumva ari ibyo kandi murakoze cyane turanagushimiye ku mwanya mwaduhaye reka tugaruka kuri Sylvestre nk'abahagarariye aba barwayi murifuza iki murasaba iki muranateganya iki kugira ngo n'abarwayi indwara bumve ko hari ikiri gukorwa icyifuzo cy'umuryango wacu w'abana n'indwara ya hemofilia nuko leta yakomeza igashyiramo ingufu mu kugira ngo abo barwayi nabo babashe kugenerwa inkunga irenze biriya busanganwe ku buryo ki hazaboneka ubwishingizi mu kugura uriya muti kandi nanone mu gihe ubwo bushobozi butaraboneka hakaba nibura hashyirwamo imbaraga ku buryo ki umurwayi ukeneye ambulance abasha kuyihabwa kuko akenshi nko gutwara umurwayi uri kuva amaraso ngo ugiye gukodesha taxi voiture ntabwo ushobora kubona umuntu wemera ko imisego yiwe igenda yuzuye amaraso kandi nta n'ibindi bikoresho ambulance nizemera kubatwara se ambulance nizemera kubatwara ntabwo ari buri gihe ntabwo ari buri gihe nyine nibwo usanga bitinda icyo kikaba gihindutse ikibazo ikabura ambulance yaba yabuze yatinze no kuba wenda umuntu bamufashe nk'umurwayi nk'undi
icyo gihe ugasanga ari ikibazo nkuko rero intego yo kuzirikana abarwayi babana na hemofilia muri uyu mwaka ibivuga leta y'u Rwanda turayisaba ngo iharanire ko twese tugira uburenganzira mu gupimwa nuvuga ko abantu baba basuzumwe hanyuma abantu bamara kumenyekana bakaba babasha kubona imiti abantu bazamenyekana cyane leta yashyizemo imbaraga mu cyo bita screening nuvuga ngo hakagira amafaranga agenerwa kuzajya gupima abakekwa bose aho bari mu gihugu none icyo gihe munakamenya nubwo yabateganyiriza kuko abaza umubare wabo yego urakoze docteur Ntaganda murizeza iki rero abanyarwanda n'abantu baba barwaye indwara murakoze cyane kugeza ubu ngubu navuga ko hari cyakorwa hari cyakorwa bizatangirira ngo navuze mu mujye na mugambi ese tubigenze gute mu rwego rwo gutegura abaganga kugira ngo nibura n'umurwayi nagera kwa muganga aho gukeka hari indwara ishobora kujya muganga kubona indwara ikamucanga utakwitonda kumva nyine abuze icyakora ariko muri zazinda agomba kuba yihutira kumenya byihuse bijyanye mu bimenyetso azajya avuga ati byanze kunza uyu muntu ashobora kuba afite hemofilia ubwo iyo amaze kumenya ko ari hemofilia cyangwa ari uko kutavura kw'amaraso ntago ari muri babandi avuga ngo kamanze ngo ngere hariya nze muhe transfer naho itavuga ati uyu muntu ashobora no kugira ikibazo reka mwihutire kwa baganga babiza ari uko nashaka kuvuga ati kamanze nde buri yanze kugaruka ndaza kuma transfer inyuma ibyo ngibyo cyo guhugura abaganga ibyo tugomba gutangira kubikora icya kabiri nkuko yahoze avuga ati wenda umurwayi wa Rusizi ngira ngo umunsi wa mbere baje bagana ubuyobozi bwa RBC ikintu batubwiye n'uko dukorane uko dutwara imiti ya malaria imiti y'igituntu imiti ya sida igere pfiriya muri interior mu turere niko niyo miti nayo yagenda tubipanze hamwe ikindi cya kabiri no kumenya wenda iyo miryango mpuzamahanga idufasha kuko n'ubundi ubundi n'igena mugambi ryimbitswe tuvuga ko leta ntago ariyo yinjira mu buvuzi yonyine dufite izindi sectors zifasha iyo ubwo ngarutse mu ndwara zitandura hari icyo abaturage bashobora gukora private sector ishobora kugira icyo ikora mu kuinvestinga mu ndwara nk'izo imiryango nterankunga nk'uko bayimenye tuyimenye natwe tumenye uko dukorana nabo tugapanga nabo izo mashini ziboneka gute ese zirahenze ese dushobora gukora ubugenamugambi twavuga tuti iri CHK nyuma y'umwaka ijye CHIB nyuma y'umwaka ijye Nyagatare nuko tugenda dupanga wenda wajya gusanga nyuma y'imyaka itanu icyo kibazo kirimo gukemuka ibyo byose rero birava kugira ngo baze dukorane hafi tumenye abo barwayi dukore n'ubwo bushakashatsi bwo kugira ngo tumenye se bari ku kigero kingana gute kugira ngo noneho tubitware hamwe icyo kibazo kigabanyuke birashoboka rero ni ukuvuga ngo mu minsi mikeya tuba twatangiye amahugurwa nagira ngo wenda mbabwire aho bamaze kutubwirira hari ibyo bita guidelines na protocols donc ibifasha abaganga gusuzuma no kuvura ubu ngubu abaganga ba Aimable abandi bashinzwe indwara z'amaraso badufashije gukora izo protocols ziri mu zindi ndwara za NCDs urumva turimo turintegra ntabwo tuzafata hemofilia ngo tuyigire ukwayo ahubwo tuzafasha tuyihe abaganga bayivure nk'uko bavura izindi ndwara urakoze cyane reka tugushimire cyane ni Dr. Ntaganda Evariste waturutse muri RBC ashinzwe indwara z'umutima n'amaraso turabashimiye cyane dushimire kandi na Sylvestre muri Ndabyuma uhagarariye ya association y'abarwayi barwaye indwara yo kutavura kw'amaraso turabashimiye cyane namwe ku mwanya waduhaye reka duhinire hano rero